Wahamagaye nimero yawe bwite, burya byagenze nakuka kuyifata, byagenze bite? Niyo telefone ubwo ikumariye. Ndakurahiye. Hari n'indi zina mfitemo. Wigize nka kadebe, wigize nk'ikijerekani bavomeramo amazi, wajya ushabuka. Reka nkubwize ibintu by'ukuri. Iyo mvuye mu cyaro ngasanga abasirimu bo mu mujyi bagenda baba bihaye agaciro, natwe tuze turiha agaciro. Uri kubona ukuntu usa buriya? Hari nzaba ndareba ibyawe. Ko nawe waraciye amazi. Reba bano banyamugo ukuntu bakeye, twebwe kuki tutaca nkabo ngo tuturutse mu cyaro? Nuko se barakeye, njye barandusha gucya. Urebye imyambarire, ukareba n'inkweto bambaye, ukabona ukuntu n'agasati kanyiri nk'akabaganga, uri kubona ko bataberewe. Reka bigendere, uzurahora wambaye ibyo none. Ndareba ibyawe. Kandi nuko bari kukubwira by'iterambere, wowe ukabisubiza hasi. Ese nimugoroba ko twagiye hahandi, ko nasabye bakampa, wowe baguha? Nuko babonye ukuntu wari usa n'isura yawe, bakabona kuguha. Uri kubona njyewe se agapira katekeye, ubu nakwicarana n'abakiriya? Ah, tayari, gumana ibyawe, nza uzongera kunsaba nzagukenyura. Wongere umbwire. Nuko mukenyure. Bakubwira isuku, weho ukazana amagambo maremare kukwigisha ati ngo uze urakaraba umese, ukagenda nawe mu mujyi wakeye, ntari byiza. Mwese ubundi nsa nabi? Usa nabi nyine. Reba bino bikori, reba ukuntu navuye mu cyaro nsa neza. Nze nshaka akazi canjye nzasa neza. Mwese njya kugura imyenda amafaranga Wakereye. Njya kugura imyenda amafaranga ntafite. Nta nayo ufite, nje wambwira nkakuguza, ukazagenda umpa dukeya dukeya. Uturutse mu cyaro se ufite amafaranga? Uru rufunguzo ubona ndutunze yuko nta nzu ngira irimo amafaranga. Ni si ya indi nyogokuru yaguhaye se? Inyamazwa ko yishyuwe ko ari iyanjye, ni ikibanza ni icyanjye. Yego. Ahari angahe? Ubikagaho amafaranga. Abacu ni intwari zacu, tuzasetsa kugeza ku ihe. Bihitiye. Tayari ko bayimpa. Ahubwo duharane kugira ngo duse neza. Duse neza, ntabwo by'amatelefone ari byo barebaho. Sawa rero. Hey, ha, ha, ha. Nanjye ntabwo yagira, nanjye ntabwo yagira. Wabona utamutunganye. Bose reba iryo tara riri kwaka. Umugendaga mucanye, ariko ku manywa nta muntu kuri namusohokeye. Twicaye hano turi kureba uko isi imeze bidakora. Dushaka akazi. Ubu nawe wamusera wakoze bagashoboye. Nimba atagashoboye, nje munyijanire. Niba Munyihera ufite akazi. 100 Mve unyihe. kuri ugu muhanda ni akazi naje. Ntiwashobora akazi. Yihere n'100 nyine. Urakoze, reka nigere munyihera ako kazi. Ushaka nk'akangaka? Akoze dore bose aragusize, aragukenyura. Reka nigire kwikorera numva nta Aragukenyura. Ewe, ubwo uragiye mu kanya babe bari kugunarika, bari kugukoresha akabwene ngakazi kanze wibeshe nimugoroba uze uri kwevugisha nyanya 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 nyanya. Nyine Bili aravuga ati kamera izenguruke. Paulo arongera aseka cyane ati iyo turi kumwe isi irahinduka. Abafana baratubwira ngo murahambaye, urwenya rwacu ruja mu mitima yabo. Turi Rububu family imwe, twiyemeje gusetsa iteka ryose. Rububu turakwizera, uruba mbere, dusetsa abantu hose nitwembere. Mukoko ye mukoko, rero mubwire ega ibyana byo mu mujyi we. Amakuru? Ugeze gutyo hano ku muhanda. Wambaye imyenda bimeze gutya, habaye iki? Wambaye imyenda myiza. Izo myenda ngiraga myiza. Iyo myenda myiza ugira? Eh? Mbese kuba iki hano ku muhanda, uri gushaka iki? Uri gushaka iki ku muhanda? Yewe, buriya sha. Mbese yakakwibariza uri muzima? Ni? Uruzuye mu mutwe wawe? Shadi mwiza pe. Ndakubaza, uri muzima? Ndi muzima, ndimo taragana ewe gabe. Uretse ko muri umeze nk'umusazi. Ntabwo ndi umusazi. Ngaho kuri icyo umpamagaye. Ni guca abana bo mu mujyi mwambaraga. Wowe uri uwahe? Eh? Wowe uri uwahe? Nituruka hepfo. Kuko pe biragaragara ko uri hepfo. None se wari uri kumpamagarira iki? Mbwira vuba. Ariko iyi ni etaje. We yambwira icyo umpamagarira, ibyo wibibaza munsi uzabibaza. Nyine kandi kugira nirebera abakobwa bo mu mujyi ukuntu bimeze. Rero abakobwa bo mu mujyi ukuntu bameze. Ayiga mwana. Guca abana bo mu mujyi bameraga. Ntabwo nzasubira mu cyaro wara. Sha! N'undi munsi. Hey! Zana inka zibeshe yongera kumvugira. Nzahita mukenyura. Hey.